Action. Okay, nizere ko mumeze neza cyane. Ni umukinnyi wanyu mwagiye mumbona ku ma YouTube. Okay, ndabakunda cyane. Uyu munsi noneho nje mbabwira ku kibazo nagiye mbona abantu benshi bagiye banyandikira, abadamu batubwira tuti: "Mu ngo zacu tumerewe nabi, abagabo kurongora byaratunaniye." Noneho uyu munsi mbazaniye ibanga. Nagira ngo mbabwire ngo mugabo utazi kurongora umugore wawe, nagira ngo nkubwire, nkuhishurire uko ugomba kubigenza. Umugore wawe ugomba gutaha ukamutegura nyine, bikabanza bikamujyamo. Ntabwo ari ukuza ngo uhite wurira nk'uwurira inka cyangwa amatungo niyo yurira. Okay. Ugomba gutegura umugore wawe, ukamukorakora neza, ukamutegura nyine, ukamurongora neza, ukamunyaza, ukamukikira, okay. Ukagenda umukorera posture zitandukanye kuko ni ngombwa, biba bikenewe. Burya reka mbabwire mwa bagabo mwe, iyo icyo gikorwa kigenze nabi mu rugo, n'ibindi byose birahagarara. Njyewe umugabo wanjye mbimukorera neza cyane, arankikira, posture zose yifuza turazikora, nta kibazo. Okay, nagira ngo mbabwire ngo waba wifuza kurongora, unyandikire, ujye kuri Dafu Davi 250, wibuke gukora subscribe umenye byinshi birenze kuri ibyo. Okay, nagira ngo mbabwire ngo rero nizere ko mumeze neza cyane. Nagira ngo mbabwire ngo ubundi namwe mwa bakobwa mwe, njye mbibutsa, mugomba guha care abagabo banyu, bagasanga wakarabye, umeze neza. Ntago abagore b'iki gihe, abagore ba kera bari bafite ubujiji, ibigutiya, ibiki. Okay, ugomba kwitegura umugabo wawe, agasanga wakarabye, wambaye neza, ku buryo umugabo wawe akubona agahita akugirira appétit. Rero nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi ngiye kubigisha neza cyane uko barongora, kandi nizere yuko ibibazo byose mwari mufite biri buze gusubizwa binyuze kuri Dafu Davi 250. Okay. Reka nkomeze mbabwire nyine uko biba bigomba kugenda. Okay, ubundi kurongora ni technique. Kurongora ntabwo bisaba imbaraga, nta nubwo bisaba ubumenyi buhambaye, ahubwo mwembi muba mugomba kuba mubishaka kandi mubikunze, ubundi igikorwa cyanyu kikagenda neza cyane. Indi posture umugore agomba gukora. Reka mbibire ibanga, indi posture nshya ushobora gukoresha bikagenda neza cyane. Wowe mugore, si ngombwa ko ari wowe ugarama ngo umugabo wawe akujye hejuru, ahubwo n'umugabo wawe agomba kugarama, noneho ukamumanukiraho gake gake, witonze, nta bwoba, nta gihunga, nta stress. Erega reka mbabwire bari bategarugori, biriya bintu kubikora bisaba kuba nta stress ufite mu mutwe, kuko biriya bintu bikorwa wishimye. Iyo utishimye ntabwo bigenda neza. Ni hahandi usanga umugabo mushobora kuryamana akavuga ati: "Uyu mugore wanjye bimeze bite? Ni mukagatare?" Kandi nyamara utari mukagatare, ahubwo ikibazo ari stress wifitiye muri wowe. Mugabo rero, kugira ngo bijye bigenda neza, nawe ujye ubanza ukemure iby'urugo byose kugira ngo icyo gikorwa gitegurwe kibe bimeze neza cyane. Wa mugore we, umugabo wawe agomba kugarama, ukamumanukiraho, ukandika zeru, warangiza ukagenda uyisiba, ukandika gukuba, guteranya neza cyane, ukamunyongera nyine, abagabo bacu natwe tukabaruhura. Erega si ngombwa ko batujya hejuru, ahubwo natwe tugomba kubafasha, kuko ibintu byose ni ugufashanya, tugomba gufashanya, kandi iyo bigenze kuriya biba bimeze neza cyane, araryoherwa. Mbivuze nabi? Ni neza. Noneho ngiye kubabwira ak'inyuma uburyo gakorwa. Ak'inyuma arapfukama, yamara gupfukama nawe urapfukama. Wowe mugore niwe ubanza gupfukama, akaguturuka inyuma, akayishyiramo neza cyane. Anyway. Reka mbanze nitse, kuko ibintu byose burya biba bigomba kubanza ukitsa ukabitekerezaho, kuko ntago waryamana n'umugabo umutima uri mu bindi. Okay, nari ndiho mbabwira uko ak'inyuma gakorwa. Noneho iyo gupfukama birangiye, iyo mureshya murahaguruka agahagarara, nawe ugahagarara, ukunama ugafata hasi, akongera akayimanuriramo, noneho nawe ukajya wisunika wegera inyuma nyine gake gake, namwe murabyumva nyine, ukajya uyegera nawe asunika mugahuriramo hagati. Ntabwo ari ugupikagura nk'uhaga igare ryashizemo umwuka, oya, ahubwo ubigenza gahoro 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 gahoro, kuko murabizi bajya bavuga ngo buhoro buhoro nirwo rugendo, kandi ngo uwitonze agira iyo ashaka. Iyo witonze ukabikora gahoro gahoro, nta gihunga, nta nyine nta bintu bya pakupaku, ugera aho ushaka kandi bikarangira igikorwa cyanyu kigenze neza. Emwe hari akandi kantu nshaka kubabwira mutari muzi. Noneho ushobora kuvuga uti ese bigenda bite, ese bibaho, birashoboka? Okay. Uko waba ungana kose, waba ufite ibiro byinshi cyangwa bikeya, njyewe umugabo wanjye yigeze kunkorera surprise birantungura, kandi mu by'ukuri nk'uko mumbona murusha ibiro kuko yarananutse kundusha. Okay. Yankoreye agasurprise umunsi umwe aranterura, noneho anyway biba bimeze neza cyane. Niba nawe utarabikora, erega abagabo banyu ntimukabatinye mwa bagore mwe. Niba agukoreye ibintu ukumva bitagenze neza, ujye umubwira uti chéri aha ntibigenze neza, umwigishe, kuko igikorwa si icye wenyine. Okay. Uramufata ukamuterura. Okay, n'iyo wabona ubangamiwe usa nk'uwegama nk'ahantu ku rukuta, cyangwa se umugore wawe ukamwicaza nk'ahantu kuri chaise, ubundi ukamufata ukamurongora neza, ukamunyaza, ukamukunguta ku buryo abyumva neza, akavuga ati mva umugabo ni ku buryo wa mugabo, ku buryo mushobora kumara kurangiza icyo gikorwa agahita akugurira n'agacupa bitewe n'uko wamuryohereje. Okay. Rero uterura umuntu, ukamuterura neza, ukamufata, warangiza ukamunyaza, ukamunyaza ariko ku buryo Abantu bari ngambwiye ngo uceceke. Komeza. Nta muntu uhari ni merci. None se ubwo wari wahagaritse cyangwa? Action. Dukomeze. Nari ndimo mbabwira kuri posture yo kurongora umuntu umuteruye. Mwa bagabo mwe mufite ubujiji, ushobora kuvuga uti ese hari abantu baba bafite abagore banini, ukavuga uti ese uyu mugore ndamushobora. Biba ari technique, kuko iyo icyo gikorwa, iyo umugore yabishatse nawe wabishatse, buriya muzakore ubushakashatsi. Nagiye mpura n'abantu bakomeye bazi ubushakashatsi bwabyo, numvise bavuga ko iyo umugore yagize ubushake burya ngo n'ibiro biragabanuka. Ubwo rero urumva kumuterura ntabwo ari ibintu biba birenze, uramuterura ukamufata ukamwiyegereza neza, ukarongora umugore wawe neza, ukamunyaza neza, ku buryo nyine umugore wawe ashobora no kukugabira inka ntayo afite. Okay. Cyangwa se ukicara, murabona uku nguku nicaye, wowe mugabo ugomba kwicara uku nguku nicaye, murabibona, ndagira ngo mbibereke neza cyane namwe mubonereho. Murabona uku nguku nicaye, ufata umugore wawe ukamwicaza nk'aha ngaha, murabibona uko nicaye uku nguku, ukamushyiraho, ukamufata, ukamurongora neza cyane, ukamunyaza, bikagenda neza cyane.